Mu karere ka Nyagatare, umusirikare uregwa kwica umugore agiye kuburanishirizwaho icyaha cyabereye. Mu karere ka Nyagatare haravugwa inkuru ikomeje guteza agahinda n'impaka mu baturage, aho umusirikare ukekwaho kwica umugore ategerejwe kuburanishirizwa mu ruhame aho icyaha bivugwa yuko cyabereye. Urupfu rw'uyu mukobwa witwaga Liliane, wari uzwi cyane ku kazina ka Jugumira, rwatangiye kumenyekana kuri tariki ya 24 Kanama 2025, nubwo bamwe mu baturage bavuga yuko byashoboraga kuba byarabaye mu ijoro ryo kuri tariki ya 21 Kanama 2025 mbere y'uko iyi nkuru ijya ahagaragara. Byabereye mu mudugudu wa Kamunini, mu kagari ka Rugarama ya kabiri, umurenge wa Musheri. Nyakwigendera yari afite imyaka 23 y'amavuko, ubuzima bwe bukaba bwari bukiri mu itangiriro. Amakuru y'iperereza agaragaza yuko umugabo we, usanzwe ari n'umusirikare, yemeye ko ari we wamwiciye ku bushake, avuga yuko yamushinzaga kumuca inyuma mu rushako. Amwe mu magambo avuzwe cyane mu baturage n'amagambo yagiraga ati: "Ni njye wamwishe muhora ubusambanyi." Aya magambo yavuze ngo yakanguye benshi, atuma hibazwa ku buryo amakimbirane yo mu ngo ashobora kuvamo urugomo rukabije rufata ubuzima bw'umuntu. Kugeza ubu ngubu hategerejwe ko uyu mugabo azaburanishirizwa mu ruhame aho icyaha cyabereye. Abakurikirana runo rubanza bavuga yuko iki cyemezo kigamije kugaragaza ko ubutabera bukorera mu mucyo kandi ko nta muntu n'umwe uri hejuru y'amategeko. Abaturage bo muri kano gace bavuga yuko biteguye gukurikirana urubanza, abandi bagasaba ko ubutabera buzubahiriza amategeko kandi bugatanga isomo ku bandi. Iyi nkuru yongeye gutuma hibazwa byinshi ku ihohotera rikorerwa abagore, by'umwihariko abagore bakiri bato, ndetse kandi inongera gusaba ko amakimbirane yo mu miryango yakemurwa mu nzira z'amahoro hatabaye gukora urugomo. Ubutabera butegerejwe gutanga umwanzuro wa nyuma, mu gihe abaturage bizeye yuko uru rubanza ruzatanga isomo rikomeye ku bijyanye no kuba ubuzima ndetse no gukemura amakimbirane mu buryo bwubaka aho gusenya. Ngahe nguko, nanjye nkora subscribe n'imbaraga mugize kuri iyi sheni. Njye ndacyari Obi na ngini Obi Time News. Obi Time News.